Judy Reva yanditse iki? In Price of Blood, the Crimes of the Rwandan Patriotic Front. Judy Reva ni umunyamakuru ukomoka mu gihugu cya Canada. Muri uyu mwaka wa 2018 yashyize ahagaragara ibyo yiboneye n'ibyo yatohoje ku bwicanyi bwakozwe na Perezida Kagame na FPR Inkotanyi, ubwicanyi bwibasiye cyane cyane umunyarwanda w'abahutu. Akaba yarikusanyirije mu gitabo yise In Price of Blood, the Crimes of the Rwandan Patriotic Front. Tugenekereje mu Kinyarwanda twavuga ko ari intsinzi y'amaraso se, kwishimira ku maraso, inkera y'amaraso se. Benshi ntitwashoboye gusoma icyo gitabo kubera impamvu nyinshi, harimo nuko cyanditswe mu rurimi rw'icyongereza rutavugwa na benshi. Icyakora amakuru atugeraho nuko ngo kigiye kuboneka no mu Gifaransa ndetse ngo no mu Kinyarwanda. Twegereye Professeur Olivier Nyirubugara, umwarimu muri kaminuza y'Irahe mu Buholandi, maze atubwira muri make ibikuye muri icyo gitabo. Tugushimire cyane Professeur Olivier ko warigo mu gihe cyawe kugira ngo dufashe kumenya muri make ibyabayeho tutari turi, ibyabaye ku bacu bishwe agashinyaguro n'ukuntu bamwe bakomeje kwishimira ayo maraso. Twabura ko mu mapaje ya nyuma Judy Reva ashyiraho lisiti y'abicanyi bakuru, aho usanga General Nyamvumba Patrick, uyu mugabo w'ingabo z'u Rwanda muri iki gihe, ingabo za FPR Inkotanyi, nawe ngo yarakoze hasi. Ikindi avuga n'uruhare rw'abitwaga bakada, babaga ari abaturage bashinzwe gutunga agatoki bagenzi babo, bakaba rero bo baba baratojwe hakiri kare kwishimira ku maraso. Byumvikana ko nta kuntu n'ubundi amaraso atari kumeneka mu Rwanda. Gusa nuko tubona na bamwe mu bakoze aya mahano, bamwe barishwe abandi bari ishyanga. Duhe ikaze Professeur Olivier Nyirubugara. Yewe urakoze, ndagushimiye mu cyatumye hamagarira uyu munsi twabatumirije no kugira ngo mudufashe kumva no gusobanukirwa no gusobanurira abandi no kugeza ku bandi bikubiye mu gitabo mwasomye. Igitabo kirimo kuvugwa muri iki gihe cyane rwose, cyanditswe n'umunyakanadakazi witwa Judy Reva. Kikaba cyanditse mu rurimi rw'icyongereza. Nkaba ngira ngo mudufashe kuba mwabwira abatwumva ibikuye muri iki gitabo, cyane cyane ko bakivuga ko kirimo ibintu uwo munyakanada yiboneye, ariko kandi yanabivuga byanditse akaba bavuga ko ari ukubeshya. Ubu twagira ngo mubanze mutubwire icyo mwasomye muri iki gitabo rwose kimaze iminsi kivugwa ku isi hose cyerekeye iby'iwacu mu Rwanda. Kuvuga kuri iki gitabo cya Judy Reva ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko harimo byinshi byoroshye kubivuga, harimo n'ibindi bigoye kubivuga. Ariko mbere yuko ngira icyo wenda ntangaza, navuga nti abanyumva batibwira ko ndi bukibasomere, buri wese arisomera ku giti cye, ubundi akayungurura kumva ibirimo. Donc ibyo ndavuga aha ni imitekerereze yanjye maze gusoma icyo gitabo, kuko nge mu mutwe wanjye no mu bitekerereze yanjye ibitabo nk'uko nshoboye nkasoma ibitabo bisohoka ku Rwanda, ari ibyanditswe n'Abanyarwanda, ari ibyanditswe n'abanyamahanga, aho baba bahagaze aho hose. Mbe nkagerageza gushyiramo ikintu kimeze nk'ikiriwe kugira ngo wumve ugendere rimwe kwa. Iki gitabo In Praise of Blood, ngize mu Kinyarwanda navuga nti gusingiza amaraso, ndangiye ijambo ku ijambo, ariko mu by'ukuri nicyo cyavuga nkurikiza imyumvire y'iyi titre y'umutwe yagihaye n'ibirimo hano. Uyu mudamu aravuga ati byumvikana bite ukuntu amahanga aririmba
umuntu witwa Paul Kagame wayoboye urugamba rwa FPR akica abantu akagira uruhare mu kwica abahutu akagira uruhare icyo nacyo kiranakomeye cyane gishobora kuba ari nabo kizengereza akanagira uruhare mu kwica abatutsi akakora ku buryo bizunguza akabicurika bikitirirwa aho atarabikoze. Ni gute uwo muntu umena amaraso angana aricyo mu Rwanda akamena muri Kongo bagaruka bakamusingiza bakamuvugiza ibitego bakamuvugiriza ingoma bagashyira za tapi zitukura hasi agatambuka. Icyo gitabo kiragerageza kubyumva justement cyageza kubisesemura kikagira ku bice bibiri akabaza ikibazo bishoboka bite ko umuntu agira amaraso angana aricyo mu ntoki yarangiza akanasubiza dore impamvu uwo muntu asingizwa dore ko yabigenje kugira ngo ayo maraso ayahindure ntabe umutuku ayo maraso ahinduka umweru ntagire n'umwe yabona aruka mfasa hari abantu justement bazi ko yamenye bari kumuha amafaranga bari kumuha ibisingizo bakanamushyira za tapi zitukura hasi. Muri make igitabo nibyo kuvuga ndumva niyo mpamvu kiri gutera abantu benshi kuvuga cyane cyane abashyigikiye ubutegetsi bwa FPR na Kagame kiri kubavugisha ariko ku bwanjye giteretse ku nkingi cyegamiye inkingi itajegajega ikomeye wenda ndaza kwisonga mu kanya. N'ubundi mukomeze mudusobanurire kuki nyine mwumva gikomeye cyegamiye inkingi ubukomere bwacyo buri. Uyu mudamu witwa Judy River ni umunyamakuru w'iperereza witwa ba journalist d'investigation. Donc n'abantu batandukanye n'abandi banyamakuru basanzwe kubera ko ntago bajyana n'amakuru magere ko tubita ngo n'abanyamakuru bebo ntago bajyana n'amakuru dans le sens ya news ibyabaye ejo mu masaha 24 ashize bajyana n'ibintu byahise bakabikurura igihe kirekire bakabitomoza barangiza bamara kubona bagizeho bakabishyira ahagaragara. Uyu mudamu yamaze imyaka 20 ari kwegeranya ibintu ahise muri iki gitabo nk'uko bisoma abanyamakuru b'iperereza bigenza ubundi ikituma batangira hari ibyo nakwita harimo dysfonctionnement mu system soit ubutegetsi soit muri ONU soit voilà yabona ko harimo dysfonctionnement akabona harimo des victimes donc izo ebyiri azifite yamara kubona des victimes agashakisha uwo bita umugome muri ibyo byose uwo bita le villain muri iyo nkuru yarangiza kubona villain akatangira kwegeranya ibimenyetso. Alors impamvu iyo nkingi mvuga itajegajega muri ibyo byose iri muri icyo cyanyuma cyitwa ibimenyetso kuko ibisigaye byose ni ibintu byari bizwi tuzi neza ko hari amaraso atabasha kubonerwa yamennye kandi abantu bamuzi. Icyo donc nta cyaha kirimo aho abantu bagiye bicirwa harazwi ikibazo nuko ntaho bifotoye cyangwa abafite kamera babishyira hagaragara. Donc icyo nta cyaha kirimo. Igishyashya ni ibimenyetso umudamu azana agashyira muri iki gitabo. Ibyo bimenyetso ntakubwa kubera iyo twigisha abanyeshuri gukora ubushakashatsi turabura tuti iyo ubonye sujet yo gukora ubushakashatsi bwawe ugomba gukora ku buryo ukoresha nibura metode ebyiri zo kwegera iyo sujet. Bon akenshi nyamba urugero rw'umuganga igiye kwa muganga urwaye muganga akoresha metode ya mbere isanzwe yitwa interview. Mbwira ukomeze umeze ute bari ibiki hanyuma se wasinzira ute. Iyo metode kamuha indications byambere muganga akajyana agafata icyumvirizo agashyira akaboko agashyira ikindi mu gatuza ikindi mu mugongo agafatanya na bya bindi yabanye muri interview agahuza n'amaraso yamaze kugira n'icyumvirizo bikamuha des idées akigira imbere akatirya Maria agakunda agakora hirya hino agafata metode eshatu byaba ngombwa akongera n'iya kane ati ndakeka ko ndumva bimeze bitya ariko cyo gufata amaraso cyangwa se utanga umusarane turebe ibyo ari byo. Ibyo byose akabishyira hamwe akavuga ati tumuti ngomba kubona uyu ngoyo. Uwo mudamu rero kabigenje exactement aho bamwe bazana juste
ibyo bavanye muri za interview we yafashe interview z'abantu 200 afata ni nacyo gikomeye cyane gishyashya afata ibidokima byaturutse muri Nations Unies mu rukiko rwa Arusha kwa procureur hari umuntu wagize atya abona bagiye kubijyana i Rwanda aho bitazigera menyekana yumva ntibishoboka agira atya arimwoherereza abisunika ati ngaho donc hari preuve zituruka muri interview hari zituruka muri mu rukiko zitanditswe n'abanyarwanda zanditswe ahubwo n'abantu bashyiriweho kubera urwo rukiko muri 1994 na 5 kugira ngo bahamye za jenoside n'ikime muri iyo processus bakasanga ari ibintu bitari kugira bagakora enquête kuri FPR muri izo interview naho ugacamo kabiri hari interview zaho nakwita abicaga icyo gihe FPR n'abicwaga harimo abaturage cyane abaturage b'abahutu FPR aho FPR imifata donc urumva tugize méthode eshatu umudamu araza agahera agafata nk'urugero nka kuri stade Byumba muri mu kwa 4 ukwiye hari umuntu utarapfiye muri stade cyangwa umuntu warokotse akigera muri stade aho akakubwira uko byagenze muri stade hakaba hari umusirikare wa FPR wari muri stade ahagaze kuri za tribune n'imbunda aho abantu bari mu kibuga ubu nawe akavuga uko byagenze hakaba hari undi musirikare wa FPR uhagaze harya ku muryango wa stade Byumba naho akakubwira uko byagenze a partir yawe ahagaze nyuma ya stade hakaza na raporo ya ONU ikazi kavuga le même incident ibyo byose bishira hamwe bikamera nka muganga ugera afite urwaye malaria cyangwa urwaye iki bihereye kuri za méthode nye eshanu yakoresheje icyo rero iyo umuntu ageze kuri conclusion nk'iyo akoresheje méthode enye eshanu zitandukanye akoresheje source eshanu zitandukanye za preuve surtout zidafite zihuri wenda avuga ko umusirikare FPR wari muri tribune no wari ku muryango baganiye bon abo reka tubita umuntu umwe mais abo ntabwo baganiye no wari muri stade bagiye kumutera amaguru bagiye no kumutwika abo ntabwo baganiye na wa wundi uri Arusha waturutse mu mahanga tutazi waje yagera akumvira inkuru byose bigahuza ku kintu kimwe bati sakatu uwitwa Dan Munyuza yarinjiye ibyo bivuzwe n'umusirikare ahagaze ku muryango uw'imbere muri stade umusirikare ati twagiye kumva abo officier n'abandi badukuriye binje harya muri vestiaire hasi sinzi ni muri stade Byumba inyuma y'izamu hari ahantu birujika abantu mu kingo hari muri vestiaire ati Dan Munyuza hamagara abantu barinjira tugiye kubona uw'imbere nyine Dan Munyuza niwe hambuye grenade ya mbere ari mu baturage wa muturage warukoze ati twagiye kumva grenade ngo pa ariko ntavugwa inazwari byagera mu rukiko madakuma y'urukiko bagashyira iryo zina rya Dan Munyuza irisira hano inyuma bakubona ibyo murego kumva ya grenade nayo ino kwariza kuri stade nabyo birimo cyo rero urumva ko Dan Munyuza umweretse iki afatwa mu kintu kimeze nka file atabasha kwibohoramo niyo mpamvu iyo nsomye za critique zituruka muri abo barwanya iki gitabo kindi bafite nta bataka detail bacataka ipesiko cyakabaye ngo umuntu ari guhakana aroro kubyisa mu kitano kareba abantu babwira ibyo bakoze mu mpande zose ku buryo jituma kitakuka none se utubiye ko hari ibice bibiri uyu Judy Reva yitayeho cyane avuga ubwicanyi bwakorewe abahutu ko Kagame afite mu ruhare akavuga n'ubwicanyi bwakorewe abatutsi ko Kagame nabwo abafite mu ruhare nk'ibyo birebana n'abatutsi abivuga ku buhe buryo aho justement niho hariya aho niho hariya ishije igoye abantu ubyanditse mu Nyarwanda babita bakwita amazina ngo phobia mais umuzungu justement akurikije iyo triangle mubwiye victime bourreau Nations Unies agera kuri conclusion que FPR muri 1992 yatangiye kohereza abantu kwinjira mu nterahamwe kugeraho bagira kuri pourcentage wenda sinavuga yari yo meba pourcentage zamuka hejuru buryo interahamwe z'ingenzi zabaga inkotanyi zaturutse ku murindi ku rugamba donc zikomereza urugamba mu nterahamwe njye ku giti cyane mvuye muri iki gitabo ku giti cyane ibyo mbisanga no mu bindi bitabo surtout nka cyane ndikina avuga ko ukuntu
eta majoro yandikira guverinoma ibabwira iti raporo dufite no kwitera hamwe harimo pourcentage ikomeye cyane inkotanyi ntibigeze suite bon hagaruka kuri iyi ngiyi justement ku byo kwibwira n'inkotanyi bwazo aho zivuga ziti twinjiye muri FPR et par ailleurs ntuzaruzibiza n'ababyanditse muri histoire secrète ko bari mu ntera hamwe abishe bagatabazi ko bari muri iyo commande imeze ityo noneho hari imyigaragambyo hari ikintu cy'inkubiri yo kwica izo ntera hamwe za FPR akaba arizo zishyushya urugamba donc ku buryo zigeraho ziyishira abatutsi ubwazo ubwo hatangirwa ko ndi kubyivugira ndi kuvuga juste ibi muri gitabo yene akabivuga rero justement à partir de témoignage z'abasirikare ba FPR interview ko hari abasaraga surtout banje bavuga muri mu Rwanda muri 1993 na kabiri bajya muri FPR bakira abanyeshuri bagasiga imiryango yabo hakuno mu Rwanda bakaza kurwana batazi kubera mu ntera hamwe none bagiye Kigali urugamba rurangiye bakumva babandi batasize imiryango inyuma bari kwirarira ati bayarizo twashisha bari baroka amaze iki kintu noneho wabundi ukomoka muri uwo muryango akabona afite umuryango utahishwe n'intera hamwe izi zayimurende barishwe n'intera hamwe infiltré za FPR ati bakabivuga ko baseka kumva bari kuvuga abantu bacu bishwe bishimira kwishyura donc abantu muri FPR batangiza tumanyara bakavuga ati urebye pourcentage yabo twicibwa cyo ngo dushyushye urugamba ati nini ku buryo justement bigiye hagaragara bikamenyekana inkuru ya jenoside ukitambuka yahinduka iratambuka yabindwa nuko rero bavuga Kagame ngo yagize uruhare mu kwica abatutsi muri iki gitabo bivugwa n'abo bantu bwabo bavuga FPR watubwiye ingero nk'urugero rw'ibyumba hano nta zindi ngero se atanga z'ubwicanyi bwaba bwarabaye muri iki gitabo cye urebye ko gitangirira muri Congo muri Zaire Marcel mu kwezi kwa 396 hari ahantu Musa Bisangani Obilo abenshi bahanyuze bahise muri Hitamo aho hantu hari abantu bahageze bafite ishyamba ry'inzitane ibumoso bafite Lualaba iburyo bafite Kisangani mu maboko y'inkotanyi imbere inyuma bafite ibyitwa Kindu mu maboko y'inkotanyi donc basigaranye option eshatu mais muri zo imwe ari ebyiri zo raisonnable plus ou moins raisonnable ya mbere yari komeza Kisangani inkotanyi zikabafata ya kabiri ari kugumaho ari byo byose no kujya Kisangani ya ubumviza ari eshatu ya gatatu ari kwinjira ishyamba abagize hakurya nabinjije ishyamba abagumye kubera urwayi kubera ubukene kubera apa ubukene kubera urwayi kubera intege nke abo ngabo Judiriva hasanze justement adekrive inkuru abahanyuze bashaka kuvuga ati ese buriya bamwe buryo za HCR za CICR zahazaga abazaga batabaye babaga bari sous contrôle inkotanyi abenshi bakaza ari nkazo zambaye imyenda so bakarukariza aho zihereye basubira inyuma aho les vrais humanitaires bamaze kugenda inkotanyi zagaruka zikabica ku buryo navuga ukuntu leta ya Etats-Unis yabahaye uti equipement uko turi mu 1996 ntabwo tuhagera mu myaka ya nyuma ya technology yaravanshije zikapta communication électronique zose zatambukaye donc umunyamakuru abandi bagenda ngo bihishe akajya gushaka impunzi aho zirera bakakapta ahantu ari kohereza inkuru ku mugoroba bakaza bakabica akongeraho ko izo za HCR zari zinabizi ko zabanyifiltre aho niho just umuntu aciye yanze avuga ati ese buriya nta kuntu bari ku efficace batafite ukuntu binjiye muri za communication n'iki mbona hari na za ndege na turema zacaga hejuru wenda nazo bazirimo ziyoboye izo ntaga zikomozaho kugenda bivuga izo ndege nzizi ko zatambukaga abanyamakuru ndi bakumenya bakwigira Sonia Press wa Voix de l'Amérique wakunda kutuvuga cya certainement ku gihe aho tubonagaho bahita bakapta aho yoherereje bagahita batugeraho justement indege yahita zano n'urusubima ikatunya hejuru aho ndo gatangira bakaza ubwo aho ngaho ni muri Congo yego aho muri Congo ahandi ubwo harimo za giti par exemple
komine bavuga ko nta n'ubwicanyi bwahabaye. Giti ni special ngizi faswe nahize ngiye Giti justement hari n'amazina y'abantu avuga bapfuye, harimo umwarimu wakinaga basketball, twakinaga basketball ndanamufite ku mafoto yanjye justement avuga ukuntu babishe inkotanyi zabishe zishwe nayo twumva abakada, donc abakada bagenda batunga intoki. Icyo nayo ni dossier ikomeye cyane nshobora kuza kurekaho. Kitwa abakada ni ikintu personnellement ntarinzi ukuntu cyakoraga, mais abakada ubwabo bari kwivugira uko bakoraga nuko baparticiper mu bwicanyi muri gitabo nabikomeye. Donc gitabo ngaha hakubwira ukuntu bishe, ukuntu bakreye ya histoire nziza cyane y'umuntu yitwa Promesse Sebushumba, ariko yakubwira justement les survivants baho bakubwira histoire ya Sebushumba uko yagenze, ukuntu Sebushumba ubwo yarokotse justement yarokotse, noneho mu kumuhemba ko yarokotse ari wonyine usigaye utari parage, bakamuhemba iyo inkuru nyine ibihembo, bakamuhemba kwa deputy, bakamuhemba ibintu birihije, ariko Sebushumba muri ruhande bose zarabishe akizwa nuko yagiye kwishisha ahantu akamara ukwezi agatumbuka agasohoka na gato. Donc ibyo byose bivugamo hano ahandi ubwo nyine hari centre commercial niba gizina ryayo werekeza za Kibungo, narayivuga afitemo umusurvivant dokotse ubwicanyi bwa FPR ku centre commercial nyine bazaga bakica ko modus operandi yabo ni imwe ni kubarasa kutudufune banze bakatwika umwana rero justement yarokotse yakijwe nuko muri ko kutwika imvura yaguye umuriro ntumufata akavamo haza kurongo byagenze uwo rero ni victime justement. Imagine justement muri ya triangle navuga umwana uvuye mu bantu bari gushya uwatwikaga nawe akatanga interview noneho oni nayo ikaza confirm icyo kintu ikoresheje sources zayo zidafite uburi. Donc batatu badafite uburi badakomunika bageze ku kintu kimwe ntabwo ushobora kujyakana, ntabwo bigiye bishobora. Hano waratangiye kutubwira ko yanavuzemo cyane uruhare rw'abantu barimo n'abakada, barimo abasirikare bakomeye. Reka duhere ku ruhare rw'abakada. Ikintu cy'abakada ni ikintu gikomeye kinaruhije kukiganiraho, kuko abanyarwanda nkurikije uko akunda kumva iyo umuntu ari gukomanta ku bitabo by'abandi ibitekerezo bigize kubyanditse, niyo wabifata ukabisoma babyita ibyawe. Uyu turi ku gitabo donc abanyumva bose bamenye ko ndi kuvuga ndi kubivuga mbibana muri iki gitabo. Wenda nyuma ushobora gushyiraho igitekerezo cyawe ariko n'ibiri mu gitabo igikurikiraho ubu bazisomera biyumvire baceceke cyangwa se bakirwanye cyangwa se bakora uko babishaka. Ikintu cy'abakada ngi ntaragisoma ibyo nari mfite abakada ni n'abantu abasivile bafite imirimo ikomeye muri FPR bamobiliza bagira bata abakada nkurikije uko ubwabo bivuga abo bavuganye n'umudamu nabo basivile abantu batari abasirikare bajyaga bambaye imyenda nk'iyi yawe nanjye bashinzwe ibintu bimeze nka mobilisation za sensibilisation mu baturage, noneho biza gufata indi ntera aho baturuka i Rwanda bakajya ku Murindi gufata imyitozo y'abakada irimo ubwo ndi ari kuvuga irimo uko bica uko baroga nuko bakusanya amakuru y'amaneko kwa ku buryo bahita banabigereranya n'iby'intore, kuko nkimara kugeza amaheze njya mu article yandikirwa i Kigali mu binyamakuru byegere guverinoma kandi ndebe ibibera mu ntore, kuko effectivement harimo gutoza uko ngo abantu ngo bakora urugamba ngo nuko bakusanya amakuru. Ikintu cy'amaneko navuze ntabwo donc abo bana batukinaha bajya gukora kuko bageza amaneko numvise byegeranye ni nabajya muri za Syria kujya kwitoza uko navuze n'ibintu harimo ikintu gikomeye. Bon dusubira inyuma ku bakada b'u Rwanda ati mu gitabo ati muri za 1993 bajya kuza muri CND ati twari tuzaba bakada niburi 2000 mu Rwanda. Umukada biravuga umuntu pe cyangwa mère de famille cyangwa se umuntu w'umuryango ufite n'abantu ufite umuryango nta muntu bari umwe donc bafite abakiki. Tugeze muri CND abakada buri munsi bazaga baje gusura kundi baza visite z'abantu tukaba formation tukabyo ati
urugamba rwagiye gutera muri 1994 muri avril mu kwezi kwa kane dufite abakada nibiri ibihumbi 40 sake mu gihugu hose. Abakada nibo babikaga niho bazamini intwaro, niho zabaga ziri ibyuma bya communication za uniforme, niho batizaga imyenda abasirikare bacu bagomba kujya mu ki kujya koza operation, niho ngira bise ndavuga nti noneho finalement bya bintu bitaga ngo nibyitso byabagaho. Iyo ni conclusion umuntu atatira maze gusoma hano ibihumbi 30 nukuba wenda n'imiryango y'ikikije abantu finalement est-ce que baze jenoside avuga ko naho juste umuntu agera kuri terinyerera cyane akavuga uta abantu niba umuntu yarabitse intwaro, yarabitse amagrenade, yarabitse imyenda, yaratize, yaracumbikiraga inkotanyi 1994 ikagera muri avril, hari za maneko za guverinoma y'igihenda za navoka zifite uko zibikeka deja. Hari n'ikibazo hano ikintu cy'abakada cyanteye ubwoba bamaze kugisoma ndavuga nti bon donc abakada c'était ça. Mvuye mu gitabo kuko iyo usoma igitabo nk'iki ngiki ku giti cyanjye bitangiye kubuza n'ibindi bijyanye kuyamungire ide d'ensemble. Ukagira nko mu gitabo cy'umugabo witwa Gurevich, Philip Gurevich, cyitwa yanditse mu 1988 mbe anakiraho za edition nyuma cyazakurikiyeho cyahise ngo wish to inform you that we'll be killed tomorrow. Wandika babwire ko ejo tuzicwa, twamenye ko ejo tuzicwa. Igitabo hara hatanga tumenyaje umugore, igitabo gitangira akavuga ngo dore ngo ngewe ngo n'umugabo wanjye ngo twarahunze ngo intera mwiza dufashe ngo zidusanganye grenade ngo zizica umugabo wanjye. Ese umuntu gusanga grenade yakwishe ufite grenade uri umuturage ntabwo ubu murwanyije igihe. Ubwo Rufite no mu komanda avuga ati umugore yambwiye ko ngo grenade zaburwa ku isoko i Kigali ngo hatanga amafaranga 20 bakazigura. Ko ntabwo grenade kandi bataziguze. Donc ngo bahita bihura n'abakada n'umukada wagiye kugenda agafata za munition yari afite aho akagenda. Birakomeza justement hari ni Roma y'umuntu bitwa foko nyibuka yitwa ndimo nayikozeho research mebo umugabo witwa wawe mudepite mu Rwanda witwa ndaza gushaka izina ndayiguha. Le titre ni Hainer's Wedding, donc impyisi yawe ngoye, aho avuga ukuntu ni Roma ngo ni impyisi mu Kinyarwanda gitango ni gitabo ntekerezo ngo ntibyabaye ariko akenshi bijyana n'ibyabaye. None umuntu nk'umugani aho umwana wirira muri secondaire umwaka wa 4 umututsi niko bavuga ko tugera umututsi famille z'abana bayica byose ko yakabaye aza gusanga nta muntu afite kuba yabana ngo arongora mubyara we, donc bahuje bajya guhuza amaraso kubera ko bose basigaye ari bonyine basigaye aho, donc bagize bon uwo muhungu rero mu kugira nyine witwa Kiroko kubera aho ngaho ari umwana w'imyaka mu mwaka wa 4 yafite imyaka 17 akubere mu bayobozi bashyashya ba FM 96 nako na 4 na 5 na 6 cy'umwana. None muri zo nama nyine akavuga ukuntu mbere yuko Habyarimana apfa donc mbere ya 94 we na mama chama ne mva babadamu bacuruza inzago aho nyine ariko bacumbikiraga abarwanyi b'inkotanyi bakabahaza nyuma bakwatiza imyenda bakayanda finalmente bya bintu jitama nibo nko muhonga aje akavuga ati ngewe ningacumbikira inkotanyi ningaziza imyenda mu rugo wacu nitwe twabahagaye warangiza bavuga ute twasize genocide ariko kumaze kuvuga uti twari ku rugamba hari ikibazo gikomeye. Nge maze gusoma ibyo bintu mbavuga nti en fait hari abavuga ngo hari ikintu cya négationnisme mais hari na opposition yayo nta jambo nigeze mbona rivuga menge nayise affirmationnisme. Aho nshaka kuvuga nti iyo ushaka guhakana ikintu ukazana argument zizemeza ibyo guhakana ubijambije, donc na affirmationnisme aho uvuga uti en fait umuryango wanjye wazize genocide ariko burya
nahaye impamvu y'abawishe, nahaye ababishe impamvu yo kuza kubica kuko nari umusirikare njye wacumbisha inkotanyi. Ntabwo afite tuvuze ko batazi jenoside. Njye ku bwanjye wese jenoside ni umuturage uwazize ko pade indangamuntu ye bagasanga umututsi bagahita bakubita hariya. Nawe wa wundi ufite ukuntu yarwanya urugamba rwo gucumbikira abateraga igihugu icyo gihe, ngo kuri njye ntabwo bagombye kumushyira mu bantu bazi jenoside wazize intambara nk'abandi bose. Ni nk'umusirikare waguye ku rugamba. Abaturage bazize ko ari abatutsi cyangwa se ko ari abahutu, abo njye nibo nashyira muri iyo kategori. Ubwo biri ande muri iki gitabo wari mumbaza. Ariko nyine ubwo uravuze abo ngabo niyo umuntu yavuga ko bazize jenoside, ariko nabwo tukibuka ko mu kanya bavuze ko mu bicaga umubare munini wari w'abarwanyi baturutse muri FPR. Ntabwo bavuga ko umubare munini w'abarwanyi baturutse muri FPR, aba harimo abenshi baturutse muri FPR. Abo ni tumwe hano bavuga, ntabwo batanga imibare ngo bavuga ati interamwe zari 100 muri byo 60 byari FPR. Ntabwo nta hamwe ndabona iyo mibare. Icyo nzi nuko ari iki cyangwa kina ari iki ngiki ari nibindi nk'icyaruzi biza bose bavuga bati harimo abantu baturutse muri FPR. Afite ngo nkuko ndikomeza bicomeka ku bindi bitabo, hari iki cyatabo cya Darere nacyo interessant, nubwo abantu bagisoma cyonyine bakirinda kugikomatanya n'icya Bobo wari umukuriye. Darere nawe hari ukuntu akomeza kuri icyo kintu cya infiltration ya FPR mu Nterahamwe. Fatiriya nkuru y'umuntu witwa Jean Pierre. Kuyo bavuze ati jenoside yarateguwe dore niga bose bahera kuri Jean Pierre. Jean Pierre ngo yari Interahamwe imwe yaje kurya urwara Darere ngo abanyabari kwishinga ngo barimo barahisha intwaro. Ugakurikira inkuru ya Jean Pierre je m'imagine ko yagiye akabwira Darere ati ngira ngo yega hano turi kwisha intwaro. Rero urumva hari umuntu ufite imishinga justement wohereje Jean Pierre kugira ngo iki kintu cya preparation kigaragare, amubwira ati wowe dore intwaro ngizi cyane kuzija hariya nagize yo kurya urwara Darere nanoze umwereka ziri kuko biroroshye. Ukavuga uti Jean Pierre qu'est-ce qui s'est passé par la suite? Jean Pierre amaze kwereka Darere aho ibyo bintu izo ntwaro yazihije. Darere amaze kohereza fax, nubwo abantu batigeze babona fax apparemment. Jean Pierre yahise azimira ava muri circulation. Abongeye kubona Darere ubu nsimbukiye kwa Ruzibiza. Nako bongeye kubona Jean Pierre yari ku Murindi azana n'abateye muri 1994. Donc yasubiye muri base kwa. Donc hari muri mission yo kuza kwemfita Interahamwe. Imwe muri za mission ari ukwisha intwaro yangiza akajya kubyurwa hakazerekana bikaba credible. Byama ko credible fax igiye ona gahita bamunza akajya ku rugamba ahagaruka. Noneho kwanga ibintu binorohe ubaje Jean Pierre here ntamukubwira ko Jean Pierre ari mu wateye muri Zaire bakamurasira mu mugongo agapfa. Tanko Jean Pierre inkuru ye irafunze nta iradadi me wayongera muri Interahamwe zaba infiltré ukasanga birahura rwose ari kuri mission parfaite yo kwinjira ngo iteza akajagari à l'intérieur. Mu bindi bihe hapfuye abantu benshi n'igihe impunzi zavaga ibyumba zigana muri Kigali. Judire bavuga iki ziza Nyacyonga ntabwo ayivuga muri iyo sense y'abantu baturutse za Kivuye Cyumba Kiyombe bazina, ayivuga plutôt mu basubiragayo. Nyacyonga nge ni nabwo nabibonye ntabwo nari nakamenye neza ko en plus y'abantu b'ibyumba harya hafi y'ibyumba harimo ntabwo nari nzi ko harimo abaturutse Nyacyonga. Amfite abafuye muri stade n'abaturutse Nyacyonga. Donc ntagizabajemo zirabashorera zibasubiza inyuma zibazamuka abantu bajya hajya kuri hazi prefecture sinzi ugambe ko ari umurenge hari urenze Kageyo. Bavuye aho ngaho babwira ko bajya muri stade ko ariho bahera ibiryo bakayira bateve tuza. Urumva umuntu akugejeje aho umugize ikizere nta bageze rero muri stade aho ni ibintu byacikiye. Ni naho justement ngo Kagame ubwo yiziye ndavuga ibiri hano kuko umwe mu bagari z'ikoro b'icyo gihe mwamurindaga yatemonyije Kagame araza yinjira muri stade areba uko bimeze atanga instruction ze. Bon mu bumva izo instruction ntawe utemonya ngo avuga ati dayese yatubwiye ibi, même gutaha
mu kwinjira iwe nibwo abwiye babagaride be umwe mu bavuze ati mubavuze hano muri igitabo ati mukosha ati mugiye kujya aho mukinira umupira mwisanzura bamwe iki kibuga yagezemo cyari gipfukiranye abantu badashobora gukina football baramubwira ati mugiye kujya aho mukinira football toujours suivant kare mu gitondo mu masaha 3 nibwo witwa Kabarebe yinjiye muri stade areba uko bimeze arahava kurikirwa n'uwitwa Munyuza wari muri DMI maze niho rwambikanye rero bigakomeza abo bantu y'icyondo system bamaze ubwo bahita bica abo bose bari muri Munyuza ngo yafashe grenade ya mbere ayijugunyamo abandi barasa hirya hino barangije bakiraho ngo za essence baratwika noneho umwe mu bantu basirikare baraho ati twebwe badushaje gufata abantu imirambo tukayijyana hafi mu rukoma kwihamba abantu bahiye amwatiye ndayobera ariko hashize ibyo hafi y'umwero batubwira ko afite abantu bahambye za satellite z'abazungu ushobora kubabona twavuga ko yakwatagura ati bana duforza kubikora nta namagana twambaye tukarongera abantu bakayafatisha intoki ukurura akagunda cyangwa mu gikamyo babajyana ati abantu twajyana igabiro wagezeyo ibyawe no gutwika nyine bandi bafasha umuntu biyaga aho ngaho cyangwa ikibikabiranye donc kumva abantu bagiye muri processus bose umudamu yari interview arabaza kugeza no kuri uwo nguwo umugaride wa Kagame nawe akabivuga nawe rwose akavuga ati yambwe ati mugiye kubona mujya mukina football ubwo si umuntu yabyemera ko abo bose baba barashoboye kuvugana na Jody Leva bon nkeka ko kubera byateye muri 2010 aho basa naho batumvikanye mu butegetsi bwabo bari babufashe banyamwaza bakajyana ku ruhande aho kuba icyo gihe habaye ikintu kimeze nka fracture noneho uri ku ruhande rwa nyamwasa aho bari guhiga bari bate akavanamo akaganya hakiri kare ubundi akajya kuvuga voilà uko byagenze ubivuga naturellement ntago yivuga ko ari warashe cyangwa yagize ate byana kubira kare ko ubiya wese abireba ku biti cye mu madarubindi yambaye umva ubivuga ntakavuga we ucyakora icyo gihe nkaruzibiza nawe nakakubwira icyo akora icyo gihe we ngo yarimo abifotora abireba ariko nawe yaragomba kujya akora abo bose bavuga ibyo babonaga mente bavuga bo ubwabo ibyo bakora ibyo bakoze none se muri iki gitabo Jody Leva mu kanya wavuze ibyerekeranye na Dallaire bivuga ko hagomba kuba hari abandi bantu bo hanze wenda bakingiye ikibaba abicanyi ba FPR cyangwa se baba nabo ubwabo barashyizemo ibiganza byabo kugira ngo bakore ubwicanyi nta bantu avuga baba barafashije FPR mu bwicanyi bakora mu gufasha FPR mu bwicanyi harimo surtout abo yita abanyamerika ndumva ko muza kunyitwa NASA ko cyabahaye technology yo kugira ngo zikapte communication zose zibera muri Zaire icya kabiri umuntu witwa Richard Prosper akina muvuga rwose ukabona iryo zina muza 90 kangahe muri 9 gutyo tuzamuka ambassadeur itinerant w'igitangaza uriya muntu ari mu bantu baciye ngo baciye ari mu bantu batumye FPR justement aya maraso yamenye asingizwa agatibara ry'umutuka kamumweru ntaje bongera kuyabona uwo mugabo d'abord uko yagiye yanga ko za raporo zose zijyana no gukora jet kuri FPR sohoka uwo mugabo afite ukuntu nka cyo muri 1997 bitanga ibitero by'abacenzi harya habereye ubwicanyi donc ku buryo nk'abagiye byo muvumo bwa Nyakinama donc abantu barica donc ku buryo biciraga kumuraho aratemwe bazakavugana nawe noneho uwo ambassadeur itinerant Prosper akaza isi muri FPR justement ko abantu baje mu buvumo bara FPR ko donc byabo ari urugamba agahita bishyiraho cachet diplomatique kwigatambuka bityo ariko abaturage barimbutse babatwikiye mu buvumo uwo mugabo witwa Prosper niwe wirukanishije Cara del Ponte niwe
yaveke nyine bwumva yari afite reputation yuko ari ahangara ibihangange abona ari ibindi bihangange nawe agiye guhangara mais akora ikintu cy'ikibetize icyo nacyo kiri hano ni cyise ikibetize cyuko yagiye kongorera Kagame yibwira ko ari nyine muri cadre officiel ati tuzatanga mandadari zacu ubundi mu cyumweru gitaha ubundi zera ko muzakopera kazo mandadari ako muzakopera zarebaga ba Nyamwasa ba Munyuza nawe ubwe justement surtout n'uriya chef d'état major ngo witwa Nyamvumba uriya muri gitabo uyu musomye ngenge ndamureba ku mafoto nkabona n'umuntu sérieux umuntu iki gitabo cyamubwira wasubira ku ifoto ugahita ubona igisimba ariko umurebye ntabwo wamenya ko bavuga aho ngaho oya isomye hano ukajya kumureba ku ifoto kwakunda kunja simba ukakagera hano ukamureba kuri gisimba donc uwo muntu witwa Nyamvumba kuri simuzi nta naho n'izina rye uretse mu binyamakuru izina rye nje kubibona hano ubwo Nyamvumba ari warushinzwe centre ya entraînement igabiro donc aba kribos baturutse muri za secondaire bagiye bakiburundi bace hose akabakuba bakaba barwanyi bagahita ku rugamba muri 1994 Afrique aho ingabo zose zihari zigomba kujya ku rugamba icyarimwe zikagira ngo gace pfanda ngo ba betufe Kigali umva ko entraînement zari zirangiye iyo unité rero ya entraînement yahindutse mu cyane kimeze nk'aba SS donc iyo murebye ko mudekriva utubona Himmler aho ndwazaga inyuma irugamba ruberiya we asibanganya ibimenyetso ati kuri hano avuga ati za amura batema amatemo ati izo unité zabaga zifite sens twashobora kure sens tujyana ku rugamba mewe ntiyaburaga sens yo gutwika abantu Nyamvumba unité yawe ifite bya citerane bisi ku buryo byageze aho bakamushakira na joint Kazura ya Jean Bosco Kazura donc urumva unité yagira baragabagabana umwe agace pfi ndagacaruguri bagenda banabura haraho bigera rero justement naho uwo mugore justement bashaka kumwakiza kuba ngo ni negationniste uyo je dirais kuko biroroshye akuyangure ibyanditse uhita ukwitushyiragikaje mu negationniste ikibungo yageze kuri Mirambo yo muri yo mu Kagera iriya yageze muri Victoria akubwira ko mathématiquement ya Mirambo idashobora kuba yabatutsi ko bidashoboka tabafari bari bavuye kare baragiye aho bantu warana technique bakoreshaga kwatema imitwe bagahita bajugunya muri ntu donc témoignage z'abasirikare FPR bamanutse ikibungo sikubiraho ntagiye babonaga ko byari abatuba bicu bameze kwa bench ntabwo arakiba mwanya wo kubatwiga aruko kamaro kuratara bakiri imbere donc baricaga bagashyira mu Mirambo bikitirirwa bikivanga kitari muzindi bikagenda bose of course hari n'ahandi nigeze gusoma mu bitabo bavuga ko aho babarobaga bahamba hafi ya Victoria bahaye izina justement bizarre ntashaka gusubiramo mais uwo Nyamvumba justement nasomye igitabo niba ari umuntu ufite ushaka gusoma honneur avuga ati ngiye kumurega arambeshye maze tukareba icyo bitanga mais ntabwo ashobora kubikora puisque justement hari iyo triangle nakubwiraga le preuve ni tellement accablante que adashobora kugira ahera adashobora kubona hawe kwete muri iki gitabo ariko agomba kuba bunavugamo wenda iby'ikibeho arayivuga ariko arayihushura ntabwo yinjiramo cyane nkuko yinjira igiti nkuko atubwira muri Zaire nkuko atubwira ibyo mu Ruhengeri muri Nord mu gihe cy'abacengezi ko ejo kwa yahisemo ahantu afitiye triangle akibeho ashobora kubona abarasaga akabona na victime mais onu ntabwo yigeze ihakora donc urumva triangle yayo ituzuye arahakomoza gusa dore havuga nyakwavuga muri detail n'iruzibiza aravuga yango ko meyo kuri filme akubwira donc wana kwa detail zuko barafite kano zizi 30 zimeze zirya bafite za lance roquette zingana zirya barakubwira ati Kagame arahanyira tel jour atanga instruction ahasigara runaka ibingira donc watanga detail zimeze ziryo mais tu dis ntabwo hagera
cyane. kuri Bingira amuvugaho iki ko nawe ari umuntu wakunze kuvugwa cyane? Ibingira en particulier ntago mutindaho, ari kuri liste y'abantu justement bari babandi madame procureur yagomba gufata akaburanisha, me ntago mutindaho, dore abantu atindaho cyane, atindaho uwitwa ntuza, uwitwa Nyamvumba we rwose anamuvuga kurenza uko avuga Kagame. Nyamvumba iryo zina ntabwo nari nzi ko ifite ireputation imeze bityo. Akazura akaza witwa Nyamwasa. Kwa Nyamwasa yarafite ikintu kimeze nka liberté, yarafite pouvoir suprême, donc ategeka DMI yejo kwa karena komereje mu Rwanda. Ikintu cyaransenyuma kuko ngo buri unité buri bataillon ifite umukomando wa DMI afite ingufu zirenze chef wa bataillon. Kayi unité kamanuka hasi, ako kayi unité kari mu chef wa DMI afite ingufu zirenze chef wa unité. Kamanuka hasi ku peloton, chef wa ako kayi unité ka DMI aha raporo hejuru bidaciye kuri ba komanda za RG. Ari Nyamwasa kukanya. Oya bijya kuri uwo DMI muri bataillon o muri bataillon daha chef commandant bataillon ahita hereza Nyamwasa directement. Donc byari structure parallèle ou non justement iryo zina bigiye kumeza kugaragaramo nyine abitwa Munyuza nawe araza cyane. Hakaza hano mbiza mu witwa Deus kagira neza nawe justement nubwo amwinterviewer ari mu batemanya hano kandi ikintu bona cy'icyotsi kuko yigeze kuba préfet wo mu Ruhengeri. Bona harimo ikintu cy'icyotsi kigeze muri igitabo se hari ikindi abantu bakunda kugarukaho, avuga iki ku ihanurwa ry'indege Habyarimana? Batemwe yarabonye ku buryo nyine iyo triangle yaba yuzuye. Ntabwo aritindaho kumutera, ntabwo avuga ngo umvinzi muri detail ngo dore inama bayitera jour ngo avuga ibyo twese tuzi. Inama bereka murindi bamwe bagatanga instruction bagahamagara muri CND, aho gucya avuga kigize gishyashya gizinje kuri nge ngisoma nakazu kandi nge imasaka iyo nzu FPR yabitsemo en fait n'uvuga ngo bafashe ngo misile ngo azivana ngo muri CND le jour bamaze kubona appel ya Patrick Karegeya kwa aéroport Dar es Salaam ahamagaye ngo indege yarahagurutse ngo indege ibyo nibyo ntuzavuga Ruzibiza umuntu ko ahitabwira Kayonga wari uryamiye ko ngo iseguragiza za misile abantu ngo bafata imodoka Stout Toyota Stout banditseho komine Kanombe bakagenda bajya kwensera byabo. Iki gitabo kivuga ko plutôt izo misile zari zamaze nk'iminsi 3 zicumbitse ku munzu y'umudamu ufite umwana w'umukada Masaka. Donc umudamu baramwimura bazishyira aho ngaho, noneho yaperije icyo bagikurizaho nibwo bahise bensitara batarinze bava kure, donc bava muri iyo nzu yari aho ngaho. Ibyo bivugwa n'umuntu proche wo mukada justement dans la maire yatanze inzu kugira ngo babike imizo misile. Ntacyo avuga ku kuyanye n'indege boîte noire icya boîte noire ntabwo gikomezaho ntabwo gikoraho. None se nk'ubu ngubu abatagisomye urabura uti ntigisomye gifite iki akarusho gifite ku banyarwanda n'akahe? Nicyo cyambere cyanditse kuri FPR n'umuntu udafite amahane nabo, donc ntabwo ari umuntu uvuga ngo yarahunze ngo ubwo yahunze ngo ari kuranda de compte kuri FPR, sibyo? Don umuntu rugikubita ntahuriye n'u Rwanda akuzira muri Kongo abone hari ikintu kiri kuba bizarre kimunukire gikomeze kinuke kimugeze i Rwanda mve kiranuka akomeza gikurikiranye nta interne n'imwe personnel gifite kugeza naho kimusenyera ko nabyo bivugaho hano ikindi nka catastrophe personnel. Umugabo atari ku gihugu atari cyawe aho bantu ko nta naho muhuriye bakaba bari kutumenasa hano hanze bagira ngo twice ibintu bivuye ujya kumenya ikintu kiranuka kikamubuza amahoro agomba kugitora kikajya hanze ari donc icyo ni cyambere. Donc umuntu udafite aho ahuriye necessairement mu Rwanda n'abanyarwanda
kuko yari nka Rudasimbu cyanditse aho bataha aho wasize ibyo amafaranga afite urana byandi bizigize ari umuntu wo muri guverinoma yatsinzwe ubivuze aho wasize wishabasha agizite undi aturutiyo ageze sanga hari ibintu kino mashwa nkishyira down mu category que ikuriya cya bad news cya Anjan Sandaram naweza ari muri ikintu cya naivete cy'abantu batishe plutôt bakijije ahageze abona ibintu biranuka ibintu biranuka ikindi gituma gitaba ari special ni triangle nakubwiraga ubundi cyaba ari speculation tuzi ko abantu hafiriye muri stade ubakora ati biprove niki bikwemeza ko bapfuye uretse kuvuga ko runaka uheruka ari muzima ukabuze ko atakoze suicide fatarwaye akaba adahari nta yindi preuve ufite mbese n'ikigo kare fena mwishe nuko rero barafite imbunda cyo ya ni namwe zari zifite imbunda n'abafari barafite imbunda n'ikivuga ko atari abafari babishe muri stade ngo n'ubwa mbere avuga ati mfite itemo abasirikare bicaga abari ku muryango abaturage barimo imbere n'ikindi nakwita ko ari neutre cyitwa ONU nacyo cyagize kwikumbura rero nta kindi gitabo ushobora kubona gitangende mu ngizo zifatanye zikagenda ku buryo kitajegajega none se niba kuko izo bimenyetso birimo kugitwumvise muri iyi minsi hano Amsterdam ngo hari abantu biyemeje kugishyira mu rundi rurimi abino bumva ariko hakaba hari ishyirahamwe ngo ririmo kubirwanya bivuga yuko ubwo abari abashaka kwiza kwigitabo gikwiza ingengo y'ibitekerezo ya jenoside nabyumvise nabisoma mu kinyamakuru ko ari igihe urebye iyo nkuru ko yanditse ubona biri muri politiki isanzwe tuzi avuga ibitandukanye n'ibyanjye ntabwo najishake ari kuvuga ngo narishe kandi ntarishe ntabwo najishake icyo natekereza plutôt avuga nti iki gitabo gisenye wana kuko nka Rusesabagina yandika kire gitabo cye I know Ordinary Man kigahindukamo na Hotel Rwanda amurwanya bahise bandika nabo ikindi gitabo kirimo Hotel Rwanda kwa bakise contre Hotel Rwanda cyangwa se le vrai Hotel Rwanda kintu nk'icyo bakirwanya nge na prefer ibyo ngibyo ukareka umuntu akisomera nge nzawambira uzagurisha igitabo kizaza gusenya iki ngo tari impamvu umugore abeshya nkakibona naho ibyo ari gukora ubu bahita kwiragikasha ngo ni negationisme no wambwira uti mbwira iki ariko ni yano ntacyo urabona je crois que Amsterdam University Press bazagipublia ntabwo bazigera bakangwa n'ibaruwa y'umuntu kugira ngo bemere kugifotora kugisoma kuyishyira mu Kiholandi twabanje kugisoma ntabwo wagira igitabo cyuzuyemo ibinyoma cyangwa ibintu bitafite aho bishingiye ntabwo wagipublia n'igitabo gifite editeur niba ni processus yo gupublia igitabo kiraza bakanza akagiha editeur de wa mbere araza akagisoma akumva biranyuze akaherezwa kabiri biranyuze bakohereza panel y'abantu nka batatu bane batandukanye bakumva nta cyo gifite kuva igitabo cy'abantu baba publié ntabwo bavuga rero nk'umuntu association ije kuvuga ngo no ngo turi ngo kuvuga ngo FPR ngagize association iri kuvugira FPR ngi sama trouble un peu nyirwa rakora association y'abacitse ku icumu ishobora kuvuga iti igitabo kirankomeretse je ati ngo wakada ngo FPR umurebwa ngo ari yakije u Rwanda ngo ari ngo y'amajyambere ngo ari bibatse amazo kumva ntawe kuriye donc ku buryo karema epinari muri presse y'Abarwanda hano ngo ndebe ko hari aho hari uwo byashimishije ngo byandikeho nta wabigize bitora nta ikindi nuko nzi ko n'izindi ndimi n'ubundi kigiye kuza kizaza muri France muri France je crois ko cyanasohotse haraho ntabwo kirasohoka kiri mu nzira y'Igifaransa ikinyarwanda nacyo kizaza vuba hano Ikinyarwanda nacyo rero ntabwo je crois ko urugamba kurutsinda bizagorana bwana Nyirubugara se waragisomye urakirangiza kandi wigisha ibintu bijyanye no gusesengura inkuru wasanze koko iki gitabo ibyanditswemo hari aho bikomeretsa abo twita abacikacumu
gusubiza ikibazo bisaba kureba picture kureba ifoto nini yose y'ibintu mu Rwanda, uko imitekerereze yacu imeze mu Rwanda. Njye numva impamvu muravuga igitabo cyamukomerekeje cyangwa cyamushimishije cyangwa cyamuteye ibindi bibazo no kwera imitekerereze yo mu Rwanda n'Abanyarwanda ifite ikibazo. Umuco wacu ukomeze ntabwo utuma abantu bumva ibintu bitandukanye. Turi kumwe cyangwa se turi kumwe. Reba fata ijambo nka opposition. Nta kindi bivuga ko en face hari umuntu ufite ibitekerezo bitandukanye n'ibyanjye. Opposition mu Cyongereza twita ngo iki? Abantu bari mu opposition bavuga ngo abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Urwo rumwe bavuga n'uruki sururimi. Teye umuntu utavuga rumwe no kuvuga ko ari umunyamahanga kenshi. Dore umuntu tutavuga rumwe haba harimo ikibazo. Ari murazanye igitabo cy'ibintu bitavuga rumwe n'ibyaha. Umunyarwanda atashyira muri pubere ubundi agikomereza mu bye. Aho rero twabwiye mu Banyarwanda twabwiye mu kintu cyitwa ngo ni ikintu cyitwa confirmation bias, aho umuntu asoma ibijyanye n'ibyo yemera ubundi akiga gusoma n'ibyo ashaka kumva. Njye ku giti cyanjye bavuga uti se wowe iyo icyo kibazo ntabwo akigiyemo. Njye ku giti cyanjye nakoze for ihambaye yenzo niki igikurikiyeho cyose ni devoir morale manifitemo. Igikurikiyeho nkomara cyo kugisoma kandi ntagiye attention imeze nk'iyo nahakinde. Iyo usomye kira gitabo par exemple cya Victoire entre les quatre murs ukibagirwa ko namukura arinda yanditse kiriya quelque soit ibyo umuntu amutekerezaho cyangwa itagisomye ngo nuko cyanditswe n'inkotanyi cyangwa nk'iki vujambire. Iyo usomye Dalile ngo qui a serré la main du diable, ntusome Bobo uvuga ati j'étais le patron wa Dalile ubijambire. Malheureusement l'Abanyarwanda justement baranyanga kwizomera Dalile, surtout ndavuga nka génération actuelle kandi isomeye Dalile bakiyongera ko Bobara bamureba kumureba hakurya ngo arandi negationniste ngo mu francophone ngo no muri France Afrique bakashyira muri parenthèse alors ko hari ibintu hambaye bakiyongera gusoma bagasoma Dalile pasome Luc Machar. Donc aho harimo ikibazo justement gituma imyaka 20 ishira kwisomera bimwe umurongo urambuye ukagera aho ukabakonditionné bakubwira ko burya FPR hari abashaka kayishe muri stade ugahita babless Bahita uvuga ngo nta nubwo ari byo. babless bakubwira ko burya mu buvumo bwa Nyakinama hari abaturage benshi barimo ugahita babless kubera ko muri radio wiyumvira ibintu bimwe gusa bakakurinda ibindi. Hari umufilozofe w'umufaransa witwa Éluard Jacques Éluard wanditse igitabo très intéressant nakirekomanda abantu kugisoma cyitwa igitabo kuri propagande. Haranagera vers la fin akavuga ukuntu ukonditiona umutwe w'umuntu. Icyari ikinyoma kigahanya kukuri. Isufiyo kurepeta ikinyoma ukamenya ukakivuga wasome cy'amakuru ugasanga n'ibyo wajya muri radio uzana wara filime kuri TV kandi bavuze discours mu gitabo cyo mu ishuri n'ibyo bavuze mwarimu n'ibyo yasubiyemo hose imyaka 20 gashira ruko bimeze. Umwana azakuretse se waruzi ko muri stade byuma hafi y'abantu bageze 2500 uhita blessé ako kanya nta n'utaba blessé justement. Rero ikibazo ntago ari ubaye blessé, ikibazo ni wakreye icyo kintu cyuko nta uvuga ibidahuye n'ibyo mvuga. Icyo rero ni cyamuka kivuye mu muco wacu justement kandi nta handi cyagombye kuviramo muri enseignement. Nge ndi umuntu uramutse ufite ububasha ubutegetsi ufite ingufu zikomeye mu Rwanda. Ikintu cya mbere nakora nabanza gukora cyitwa guhindura imitekerereze surtout y'abana. Abo hejuru cyarabanye ko umuntu bazi 20 azi neza ko hari ibyo ashobora gutekereza n'ibyo ashobora gutekereza, donc agahitamo gutekereza ibitekereze ka ibyo bamutamitse bamugani bo kuri byo. Nge najya mu mashuri hasi nashyiraho rwose n'ikintu kimeze nka amasomo ajyanye n'imitekerereze gusa bita soft skills, aho utekereza ugakira reflex mu bantu kuyu ari umwe mu banditse ko atari wenyine wanditse kuyu yandika just aturutse hano hari n'ushobora kwandika aturutse hano wandika aturutse kuvuga rero ngo nyasoma aturuka gusa ngo
ahita bakata cyangwa ahita amashyigikaje byarazamye muri segonderi byagombye kumera bityo hano abanyeshuri ko turabwira ati niba uri kudevelopa sujet yawe ukajya muri teori kirazira guhagarara kuri teori imwe ya mbere ugezeho ifa kongeraho n'indi ya kabiri n'ahandi rero nuko mu Rwanda nyine hari bujijwe hari ibyo ushobora kuvuga hari kandi ari n'ibintu fundamental ibintu fundamental tel que abazize abatagifite ababyeyi ukana umwana umubyeyi ntashobora kubwira umwana we uko byabagendekeye kubera ko bivuze hari risque z'uko umwana abisubiramo bikaba ikibazo kandi umubyeyi aramutse amubwira ati umwana wanjye burya siko yari muri stade aramutwitse se ndamutwitse nta mzina bagira ufe kubibyo bigize bicuramye aho rero ni ikibazo justement même gishyira kuri système simple ko système ya FPR gusa kwa ko niyo yibanjije na itatumaga wenda abantu batekereza byo bufunguye kwa ko ari ikibazo cy'umuco wacu utatuma abantu batekereza ku buryo butandukanye. None se iki gitabo waragisomye ubona hari aho umuhutu yumva kimubangamiye? Justement aho ngaho niho ntemeranya nta muryango byo kubangamira nta muryango byo kubangamira cyagombye plutôt kuba igitabo cyongeye ku bindi dusanzwe dufite ku giti cyanye nta kimbangamira nta n'uwo cyagombye kubangamira uwo cyabangamira justement nuko ari muri ya situation maze kukubwira yumvise bimwe ugutwi ugafunguka uko bamubwira ibijyanye n'ibyo asanzwe cyangwa yemera kugafunga ariko hari ibindi bagiye kumubwira bidahuye n'ibyo asanzwe yemera aho no bibangamira naho ubwo binyibukije umuntu twahuriye muri conference muri ahantu ari muri conference sujet nari icyo gihe ari kuri Gacaca na consequences zayo mvuga ko mbitekereza simvuze ko ibyo ntekereza ariko buriwese bitekereza mais mu mutwe w'umuntu ntabwo bati uyu muntu abitekereje ariko kuri tiki ngeze rero ko mbitekereza njya kubana umuntu nyuma aza mu buto kijyana agira icyo ambaza arabaza ngo kuki ngo nzukuri narangiza ngo sinkurikize arani president avuga ko ari umunyeshuri ko ari gukora masters mu bintu ntazi bya ibyo ntamusubije ni uri kwiga ati ndi kwiga masters me donc bikumbaza ko ushaka gufata ikintu cyitwa ukuri ukajya kubitaho urutoki kuri cyo dutari ngiki vraiment ko kuri niba wumva nkuzi ni kuva ko nawe koza kunzanira hano shaka kuvanza nyine cyo nari mvuga ndayimana ndiyo kwa kuri kwawe nkaho ni ikibazo gikomeye cyane kumva umunyeshuri azakubwira ngo hari ikintu cyitwa ukuri ko bureza agomba kugenda akakubitaho urutoki akakigeraho ariko twese dufite version de cette vérité nta kintu cyitwa vérité grave kibaho ntikibaho justement mu Rwanda rw'ubu ngubu iki kintu bita vérité grave cyane dore uko byagenze FPR ntiyica FPR yarakijije abo yicaga nabicaga ugiti iruhande ryategeko ryo muri 2008 ritari mufata twakanye jenoside imyaka 25 igashira uri muri iki igitabo nk'icyo kije kubi igitabo ntabwo kivuga ku ntera hamwe cyangwa ku bindi bintu bigize igitabo sujet ni FPR n'amaraso yamenye ugisomye warakuriye aho kirakwangiza bwo kirakwangiza ko ntabwo uri préparé du tout alors que mu mwanya y'ingisomye avec esprit ufunguye ouvert n'ibindi bitabo byongera ku bindi hagira image nyambo nko mukanya ndi kubwira nasimbuka nkabaha nkajya kwa Daleri nkajya kwa Bobo nkajya kwa Ruzibiza nkajya unisho kwa ninjiye kwa ba Sebarenzi nawe ari igitabo kiryoshye cyane kiryoshye ntinjira nkajya ku bandi hirya hino ntavuze ngo musomye igitabo cyantiri kina nacyo nakigize kugikomozaho aho rero imaze kuvanga ibyo byose biturutse mu mpande hirya hino nibwo ugeraho ukabona afite biranaryo bikanaryoha afite utangiye kubona ukuntu abantu babyandika ku buryo butandukanye ukuntu babyegera nibwo ushaka ko information ushaka ko baransenye naho kuvuga ngo bafungiranye muri propaganda haje igitabo kivuguruza propaganda yawe yahiri nyansoma kuri za Facebook par exemple
hari ibintu bisigaye binjana ntabwo na generaliza ngo mvuge ngo dore ngo generation y'abanyarwanda kuri Facebook ngo itekereze sinya generaliza ntabwo njya mbijyamo bamwe namwe nyambona igitabo nk'iki cyasohotse ntaragisoma kubera ko kareje umwana kari kutubwira ngo FPR ngo yagize muri ndaya kanaga kubera ko hari ugikomejeho bigasirikira donc kitwa ngiye bisigaye nyita ngo ni generation ya slogan ni muzehe wacu byabaye wabaze cyo ushaka kuvuga ntacyo uyu mugore yahakana jenoside umugore ariko kujya atandika kuri Canada akandika ku Rwanda kandi samufema kumva ko umwana w'umunyarwanda umujene w'umunyarwanda yumva ko umuzungu ashobora guteza ku Rwanda no kuvuga ko yavuze ibyo umuzungu azari umunyarwanda ati ngori kwiga ngo literature britannique maze kugira literature rwandaise muri gusoma igitabo ku Bushinwa kwasa gusoma ku Rwanda zino twageze donc umuzungu nashaka kwandika ku Rwanda umunyarwanda yabishishikariye ko kuki wintereza ku Rwanda nasi umuzungu yavuze ati kuki wintereza ku mahanga come on cyaba kunyatarimwe aho isi yabaye ntoya imipaka yacitse epi ya Rwanda rutari urw'abanyarwanda gusa u Rwanda n'urwise ruri kwisi yose donc ubishaka wese ubyentereza yagomba kwandikaho l'inverse devrait être possible aussi. Hari abantu bagiye kubaza kare mushobora kuba biri muri iki gitabo ntabwo Rudireva avuga ukuntu bicaga uburyo bwo kwica aho ni muri ya cadre y'ibyitwa ibyo dusanzwe tuzi akandoya agafuni bya byo gufungira inyuma hano agomba kwari bitwa kandoya donc kumbera abo bantu bose babaga batwitswe banaga bafungiye inyuma bakanyaze donc hari ukuntu bagiraga ngo bakabaga ubwo ndi kubyimagina a partir y'ibisomwa byanditse donc bagafunga gutya iki nacyo amaguru bakafungira hasi kugeza katuza ngo kamenetse iyo kamenetse rero justement umaze nk'amasaha atatu haramenye iyo kamenetse amaraso agira atemba imbere kwa donc ntago mamara gupfa justement bakatwika bundi mukagira nayo gapfa fyo bitonze umubiri muri gitabo se ntabwo yasesenguye ngo wenda icyo avuga ku mpamvu zateye FPR kwica kuri ubwo buryo icyo ntabwo akigeraho ntabwo agikomozaho wese ari ikibitekerezaho impamvu FPR yisha cyasagoye icyo hari umugabo twavugana akariye mu kiganiro nacyo kizatambuka tubwira ati ikintu nibuka buri gihe mu cyutsi yo ndyamye ukuntu bishe data wacu bamaze gutahuka baragenda ngo umukobwa yari yahishe ajya kumurega ko yisha abantu baraza bakuramo imyenda yari umucuruzi ukomeye bakuramo imyenda bazana bari bafite ibintu by'ibiziriko bikozwe mu bintu by'amapine baraza bazirika ku bugabo bwe barongera bazirika ku mufuka w'isima y'ibiro 50 abaho bakajya bamukubita bakamujyana ati ku buryo yapfuye ari aho agenda wambwira ngo nagenda atitekereza kugira ngo ugendane mvura 50 ubwo aho hari ibyo nibutse umudamu yanditseho ku mpamvu FPR yicaga systematiquement en fait kigarukaho kenshi ari atari ubyumvira ababaza abo bakadre ba FPR abo basirikare bahunze ba FPR impamvu bicaga baliberaga terrain donc bateguraga aho impunzi zaza zikinstara nta muntu uzaza kurekama ubwo butaka ati donc twarageraga ati aba surtout abo kadakari batwereka abo bantu kifoyemine tukamaraho ku buryo n'abana n'iki ku buryo nta uzaza kureka amatari ahari iwacu ku rubanza rukarangira ukabaho est-ce que ni vrai ni faux ntabwo ari njye ubyemeza niba ari vrai cyangwa faux icyo nzi nuko ubwo ni igitekerezo yanjye bwite kidafite gihurira n'igitabo iyo nafashe ubutegetsi yafashe intwaro aje agatera igihugu afashaka ubutegetsi ibyo ndumva ntawe ijya impaka iyo bigiye mu mishyikirano
nko muri cadre yo mu Rwanda imishyikirano njye wanjye ndumva ntago nyemera cyane imishyikirano ku muntu wafashe intwaro wafashe risk wagize ntabwo surtout muri esprit y'ikinyarwanda umuntu agutereye iwawe agatera akazi iwawe mujya mu magambo muko hari nyine hari amateka y'iwacu nayo yatumye imishyikirano jituma nayo itanashoboka karema kukiza muri 1961 nakuriya ingoma yindi mirishyo abatutsi akaba ubutegetsi abagatu bakabuzaho habaye cya rupture kandi ku biti cyane numva mbona Repubulika ebyiri zakurikiranye ntabwo zashakiye ikibazo cyari gihari igisubizo ikibazo cy'impunzi ziri hanze ntabwo numva igihugu leta ibaho ngaho ifite impunzi ku mipaka ahandi ntabasha kumva 1984 impunzi ziri hari ikibondo ziratashye zikakomeza zikabimpunza interieur kirya n'ikintu n'ubu sindabasha kucyumva zikongera zigasubirayo ntabwo ndabasha kucyumva iri argument yo muri za 1989 yuko ngo impunzi zishobora gutaha ariko zigataha umwe zizatashye ikivunye ntabwo nabasha kuyumva n'ubu sindabasha kuyumva ntabwo nzi ikiri inyuma ikibazo nuko abayishyushyemo iyo ntuzi yo politiki yo gucyura umwe abenshi bisubire mu nkotanyi zisoma abandi kumva donc biri kubazwa abatara bigizemo uruhare ababigizemo uruhare icyo gihe barahinduye ishati bakayishyiramo irindi koti bakigendera akaba aribo bajya gutunga intoki abandi mais société ushaka ubutegetsi agafata intwaro umuntu ntabwo mujyana akomeza ngo mubwire uti reka tubugabane aho gufata bwose gufata igice yafashe urugamba yafashe intwaro uratsinda cyangwa atsindwa no kumeze ntabwo nagira ngo rero bwana Nyirubuga turangize ikiganiro cyacu tube twagira wagira nk'icyo ubwira uyu mudamu Jodireva uyu mudamu kubanye ntabwo tuziranye ntabwo turabonana ngo tuganire muzi muri za article yandika ariko akimara kwandika igitabo nahise mwandikira kuri nyuze kuri za réseaux sociaux kuko email ze ntakizikoresha cyane kubera nabivuga nuko serivisi z'inkotanyi zinjiramo zikazisoma zikamenya aho yageze ari muri hoteli yagera muri hoteli agahuriramo nabo kubera i Bruxelles yagera kona donc kuri réseaux sociaux nyine bwo nawe ubwiye nti twe courageuse ibintu nk'ibi nta muntu ufata risk ngo ashyire ikibazo nk'iki injustice ashyire imbere asacrifier sa vie personnelle sa vie privée kumva aho byageze ageze muri Bruxelles inkotanyi zimuriho rwose asanga abasirikare ba service de renseignement babiri bamutegereje kuri aeroport kuri kirya giheha tuyende donc amujyana muri Blende umuntu muri Blende afite imodoka imbere n'inyuma afite abasirikare 5-6 muri bamuriho kubera yatriangle nakubwiraga yareze gakomeza yabwira umugabo ati ibintu babyihoreye ndati ngihoreze donc hari miliyoni zinga z'abantu ndi kuvugira hano bakeneye kumenya ibintu aremera ageze no muri Canada za inkotanyi zikomeza zikamumagara tajya ntufite akana umwana w'umukobwa wiga hanaha umugabo atari ibintu abivuyemo undi agakomeza akajya imbere kugeza byanditse ari bivuga gutandukana n'umugabo we aho ari ashaka kuvuga ati nungutse iki mais je crois que ibyo yungutse ari uko amateka azamuhemba nk'umuntu wa mbere washyize iki kibazo ahagaragara igihe hazabera ntawe uzi yazabera izindi nkiko zizaza zigomba kureba kurenganura abantu iki gitabo
kirahari ndibwira ko izo bidokima bamuhaye yabihisha ahantu yanabikora ibikopi byinshi ku buryo abazashaka kubisenya bazasenya kimwe bigasigara biri hirya hino kuko nanjye nshaka nanjye gushyira amaso nkareba uko bimeze ariko ibyo yakoze nyine ni ingirakamaro ibyo yakoze ni ibitangaza ni serivisi ikomeye yaranze abanyarwanda muri rusange njye ntabwo kuvuga ko yaranze ari serivisi yaranze abahutu cyangwa abatutsi cyangwa ikigo byanabwira kare fo kureba ifoto nini aho kureba agapande k'ifoto numva ari ibyo namubwira niba rero nta wenda hari icyo mushaka kugira ngo mwagirizeho kugira ngo dusoze ikiganiro mwakivuga icyo nakongeraho mu kurangiza kuko ndibwira ko iki kiganiro tugize gishobora kizatuma abantu hari abantu basakuza bati Olivier yavuze ibi ndagira ngo abazacyumva bazamenye ko nakivuze ari commentaire z'igitabo cyitwa In Praise of Blood aho ibitekerezo byanjye bwite biza aho mvuga intito ibyo ntekereza kuri situation aho ndavuga ibindi byose biri muri cadre y'igitabo donc aho nsubiramo n'interpreta ndezuma ibyanditse aha ibyo si ibitekerezo byanjye nubwo wenda hari ahantu nshobora kugira naho mpuza nabyo icyakabiri nshaka kubwira abantu batumva nuko bagomba bose kugira conscience y'iki kintu cyitwa ikibazo nakubwiye kiri mu mitwe no mu mitekerereze yacu ahubwo turi gufunguka cyangwa se kugafunga bitewe nuko nemeranya n'uwanditse cyangwa nemeranya nawe icyo ni ikibazo gikomeye bagombye gukora effort ngo ndavuga surtout ku mpande ari abemeranya n'ubutegetsi buri ngubu n'abatemeranya n'ubutegetsi gukora effort nibura ugafata nk'ukwezi cyangwa se ukiha intego ngewe muri uyu mwaka cyangwa muri kwezi nzakora ku buryo aho nsomye ibitabo nitirira ko bikurikirana na FPR nzansoma bibiri nabo nkisima ibindi bibiri donc abijyana kandi yemeje ko kuvuga ntajya handika dare najyandika nzamusoma sinibagiwe gusoma na Bobo Victoire nandika nzanibuka no gusoma mukora rinda ibyo bituma umuntu agenda ari renseigné ari informé nta nubashoke par la suite kuko ubuzi afite ihitina korohera kuyirebera imbere yawe iyo message ndamuka yumvikanye abayumvise nabo bakikagenda ikagera hasi bakabwira abana batoya bari kuzamuka bakabaza bati iki kibazo gitekereza iki ukabusha kuvuga uti runaka nabonye gitekereza iki runaka bitekereza iki nkurikije ibyo nje numva ariko bimeze tukagenda mu hagati naho aho tugeze ubu hari ikibazo cy'injyana muntu ako imitekerereze y'abantu yabaye limite aho baza umwana ibyo biri kuri YouTube biturutse muri nyamakuru y'i Kigali niko ati nukurumva uzakora iki tanihora nzamira nka Kagame kumva ndamaje ati se ati wowe ku mwana w'umwangavu umuntu imaje umuntu kwinspira ninde ati first lady kona barafunze muswe barakanyaze icyo rero ni ikibazo gisoma iyo bya first lady nabyaji ibyo ni byuzane no mu bwenge bw'abantu ukabona ibitari biturutse kwa first lady cyane bidaturutse kwa runaka byumvikana aho rero ubwo bw'abatugira cyo bafunga ukabona iki gitabo nk'iki cyasohoka ibintu bigacika ari ukari igitabo gisanzwe igitabo cyiza kuturansenya kwemeranya cyangwa tutemeranya nacyo ndabashimira ndabashimira